بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. دشمير الله سبحانه وتعالى دسبير الميمان محمد صلى الله عليه وسلم كما هو رنمي جشاء الله بيا مساكره ونبي ونبا صحبه بي نبا اندي بو سبزا كميزا كوري كرين زيران زيزا يتوزني كوزا جزا كموسي وانيوما دسب الله سبحانه وتعالى يكوناتك يا دشير مرابون غابو بيزا. اللهم آمين. dukomeje gusobanura turi kwiga igitabo al qawl al sadid fi bayan maqasid al tawhid aho turi gusobanura umuryango wa kane ujyanye na al khawf min al shirk umuryango ujyanye no gutinya ibangikanyamana no gutinya ibangikanyamana muri iki gice tugiye kurebera hamwe isomo rya 33 tugiye kurebera hamwe ibice biri muri shirk dushingiye kuri dalil muri qur'ani no muri sunna زين ما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم الشيخ محمد التميمي رحمه الله في الدرر السنية مجتوك الدرر السنية في الأجوب في الأجوبة النجدية مري فريم يا كبير يقول لك روبا بورغا ميرون تانا توني تينا كجرا كوكا ميرون غريبيان تسيها مغامبو ميزا كيانا صبا نريكي تينو نو مجتوك مجموعة الرسائل والمسائل النجدية مري فريم يا أمبري كفاكو روبا بورغا مغانا تانا تميرون تانا تنالي kugeza ku rupapuro rwa 632 hari amagambo yashyizeho ajyanye no gusobanurira abantu shirki no kubagira ngo babashe kwisobanukirwa aravuga ati wa'alam unasobanukirwe ko anna didda tawhid ashirk sobanukirwa ko ikinyuranyo cya tawhid ni shirki ikinyuranyo cya tawhid ni shirki nuvuga ngo umuntu udasenga imana imwe abayibangikanya umuntu udafite tawhid nuvuga ngo umuntu utemera Allah bisobanuye ko abamubangikanya bafite ibindi yemera bitariwe وهو ثلاثة أنواع. وبرجوك كمان جكان يمانا الشيخ محمد التميمي رحمه الله يبغى من يجمي شاب جرا كل بيتاتو. يجش كان بيرن شرك أكبر. نبان جكان يمانا ركرو. يجش كان كبير شرك أصغر. نبان جكان يمانا ريتو. يجش كان جاتو شرك خفي. نبان جكان يمانا رجيهشة. يجش كان بيرن نبان جكان يمانا ركرو. Icya kabiri nibangikanya mana rito icya gatatu nibangikanya mana ryihishe ridapfa kugaragara mbese wadalilu ala shirk al akbar ash-sheikh rahimahullah imani mujiri mwati gihamya ku ijyanye no kubangikanya mana gukuru ni ayiboneka muri suratu nisa aya 116 imani ivuga iti inna allah la yaghfiru an yushraka bih mukuri allah subhanahu wa ta'ala ntababarira umubangikanya yapfuye aticujije imana ntishobora kumubabarira uyaghfiru ma duna dhalik ariko ibyaha biri hasi ya shirki mwenyezi mbwe yabibabarira niyo umuntu yabipfana liman yasha kubashaka waman yushrik billah n'umuntu wese uzabangikanya Allah faqad dalla dalalan ba'ida azaba yobye ukuyoba kwa kure ukuyoba gukomeye cyane umuntu uzabangikanya Allah وقوله تعالى مهندي آية إيماني فوق كل شرك مهرو إلى فوقانغو وقال المسيح يا بني إسرائيل يسو إجيت من يبقي بين إسرائيل أبا نبي أنا بقول لكم اعبدوا الله مسنج الله ربي وربكم إيمانا يعني كمان إيمانا يعني أنا ما قام بيسو يبقي يا بني نبي اعبدوا الله مسنج الله أنا ما قام بيسو يبقي يا بني نبي بين إسرائيل اعبد الله مسنج الله ربي وربكم إيمانا يعني كمان إيمانا يعني إنه من يشرك بالله هاني ما يسبق ربنا بتي مكروزا بانج كان الله فقد حرم الله عليه الجنة إيمانا يجزي كزيرا كل وكو يكون جرا ميجر ومأواه النار نكي تشرتني ممرر وما للظالمين من أنصار لتكان دي أباه جزا إمتى ما يابو نعوزي جرب ركرا إبهانو بجيمانا izo azo se dusome ni azigaragaza yuko umuntu yarakwikwirinda kubangikanya mana wa huwa arba'atu anwa' shirk mhuru ikuru umuntu mu Uislamu irimo ibice bigera kuri bine mu bikurikire mwumve anaw'u al-awwal gije cyambere shirku da'wa hari ibangikanya mana rikuru rikubiye mu gice kijyanye n'icyo bita da'wa gusaba gute wadalilu alayhi qawluhu ta'ala imana yabivuzeho muri Qur'an bijyanye no gusaba biri muri shirki nkuru yakura n'umuntu mu Uislamu ivuga ngo fa idha rakibu fil fulk abantu bya kera batubanjirije iyo babaga bakoze ingendo zo mu mato bakajya mu mazi mu nyanja
bakurira ubwato da'u Allah mukhlisina lahu ad-din bahamagaraga imana yonyine ari yonyine bakeneye ubutabazi nubwo ngo babaga bari mu bwato wenda umuhengeri ukaza ubwato bukatangira kwigira gutya imana Allah niyo bahamagaraga falamma najjahum ila al-barri ariko ngo imana yabarokora bakabasha kugera hehe ahataramazi nubwo ngo bakava mu nyanja amahoro idhahum yushrikun babaga batangiye kugira gute kubangikanya imana babaga batangiye kubangikanya imana liyakfuru bima atainahum waliyatamattu fasawfa ya'lamun mwenyezi Mungu arabakorera tahdid ntagaruka kubashyigikira ni tahdid ni mubareke bahakane inema twabahaye inema ubwabo imana yabaga yabahaye zo gukora urugendo rw'amazi bakarurangiza amahoro ni inema ikomeye nyuma yaho bageraga hatari amazi bavuye mu nyanja bagatabyibagirwa bakisubira muri shirki iyi rero ni shirki ihi ikubiye mu gice cya dawa bivango bakubutabaza imana ruko bageze mu makuba bayavamo bagahita bakubutabaza ibindi bitari imana iyo ni shirku dawa mwenyezi Mungu ati liyakfuru bima atainahum ni mubareke bahakana ibyo twabakoye byiza ibyo twabahaye waliyatamattu bishimishe by'akanya gato fasawfa ya'lamun bazabona ukuri kwibyo tubabwira muri make bazabona ibihano bijyanye n'ibyo bakoze almuhim ironiyo bita shirku dawa iki ni gice mu bice bigize shirki inkuru shirki ijyanye no gusaba basabaga imana bari mu nyanja bayivamo bageze hari amahoro bagahita basaba ibigirwa imana byabo no mu bantu harabateye gutyo bageze mu makuba bahamagara imana yo mwijuru bayavamo bagahamagara imana zindi bafite zabo basenga iro bayita shirku dawa ni shirki kuri umuntu mu Buyisilamu nibangikanya imana mubangikanya imana rikuru igice cya kabiri kibangikanya imana rikuru shirku niyya nibangikanya imana riri mu kugira umugambi gute wahiya al iradatu wal qasd no umuntu kuba yagambirira ikintu cyangwa akashaka ikintu ashaka gukora wa dalilu alayhi qawluhu ta'ala imana yarivuze yo muri qur'an iravuga iti man kana yuridu al hayata ad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون مري سورة هود الله سبحانه وتعالى مري سورة هود أردتوا بقنا ويكي الله سبحانه وتعالى مري سورة هود أردتوا بقنا مري آية ني آية يميرونغو آية شمي نغتانو جزكري آية شمي نغتانو الله سبحانه وتعالى رفقا وكيمري آية من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها ومنويس وزابها نقويس إبجا كورابجي وسيي شاكريسي أشاكا نوكو نمي تاكويا ينيني كجي نغر جو هرغي وسانا بيين داشاكا كوي ويرها وسا أرجوش نومو بازبجي وسنجي مان ومغامبيو نكوفا نقوكا بكويسي شاكريسي إمان تين وفي إليهم أعمالهم فيها Allah subhanahu wa ta'ala ravuga ati tuzamuhemba tuzayimuhisi muri make tuzayimuha ibyo ashaka no vanga tuzamuha bijyanye n'ibikorwa bye nyine niba ashaka isi tuzayimurekera yibone wahum fiha la yubkhasun Allah ati nta kimwe kandi azabagabanyiriza bazayibona isi bashaka bazagira gute bazayibona man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha ay man kana yuridu bi'amalihi alhayata ad-dunya ومتعها الفانيه ولا يريد به الاخره umuntu zaba kwisi ubuzima bwe yishakira isi gusa no kuryoherwa nayo n'imitako ya irangira adakeneye imperuka munyezi mbati nuwafi ilayhim a'malahum fiha ay nu'tihim thawaba a'malahum fi ad-dunya imani tuzamuha ibihembo by'ibikorwa bya hano kwisi ibihembo by'ibikorwa zabakora azabibona kiri kwisi sihhatan wa amnan wa sa'atan fi rizq ibyo bihembo nibi imana izamuha ubuzima bwiza butuma nyina ryoherwa n'isa ashaka wa amna numutekano wa sa'atan fi rizq namafunguro mwenyezi Mungu ati tuzamuha risk niba ari yashaka kugira ngo ryoherwe n'isi kuko ashaka isi gusa nuvanga ibihembo bye nawe azabibona ari kwisi wa hum fiha la yubkhasun ay la yunqasuna min thawabi amalihim shay'a nokuvuga ngo mwenyezi Mungu azabimuha byuzuye ibyo ashaka kwisi nta nakimwe mwimye ariko mva ayikurikiraho ulaik abo ngabo
الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار mwenyezi mungu atari kabungaho babayeho kwisi bishakira isi gusa nta kindi ku munsi w'imperuka none ugeraho ntacyo bazigera babubonaho cyo uretse umuriro wa jahannam wa habita ma sana'u fiha ibikorwa byose bakoze kwisi kubera ko bishakira isi gusa bazazuka ku munsi w'imperuka bihindurwe zero imbere y'Imana wa batilun ma kanu ya'malun ibyo bakoze byose imbere y'Imana bizaba ari zero kubera ko bashaka isi ironiyo bita shirkun shirkun niyya shirkun niyya nibangikanya mana ry'umugambi gute umugambi wawe ubayeho hano kwisura shaka iki niba ushaka ijuru baba na urarikorera niba ushaka isi naryo uza niba ushaka isi nayo uryoherwe nayo ariko kumperuka ntacyo bufite niyo mpamvu mwemera mana nyakuri yarakuye kureba umugambi we mu buzima bayemo kwisi urashaka isi urashaka imperuka niba ushaka imperuka kora ari ushaka Niba unashaka isi ushaka kwibaho neza ariko ku munsi w'imperuka ikaba ari zero ntacyo uzabona. Yero shirki muri shirki mu bice bigize shirki nkuru harimo n'umuntu kuba yagira shirki y'umugambi mu bikorwa akora akaba hari icyo ashaka. An-naw'u thalith igice cya gatatu cya shirki nkuru shirku ta'a nibangikanya mana rijyanye no kumvira. Kumvira gute sasa? Wad-dalilu alayhi qawluhu ta'ala ni aya Qur'ani wanika muri suratu At-Tauba aya 31. Mwenyezi Mungu muri sura aravuga ati ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah ahanga Allah subhanahu wa ta'ala ari kuvuga kuri bande reka turebe muri tafsir suratu at-taubah aya 31 جعل اليهود علماءهم أبا يهودي بافش أبا مني بابو بابا جرا والنصارى عبادهم لتسنى بكريستو بفتا العباد نكفان واني أبا قرقوا بابو أربابا بابا هندوريكي إمانا من دون الله بابا جري مانا بزاجة بس ينغى مكيمبوشوكو سينغى مانا الله مكيمبوشوكو سينغى الله Abayahudi mu byabaranze bajyaga bafata abamenyi baba yani ulama ul yahudi nibo bitwa ubundi al ahbar ubuke bwiri ijambo ni habr habru ni umumenyi w'abayahudi bamwita habr mu cyarabu uvuga ngo abamenyi babo bitwa ba ahbar naho ruhban ruhban ni ukuvuga ngo ni bari abapasiteri b'abakristo nabo imwe na rimwe ugasanga abayobozi b'insengero zabo z'abakristu cyangwa se abayobozi b'insengero z'abayahudi barabafata bakabagira imana aho kugira ngo basenge imana bakabiho bazajya basenga iro niyo bita shirkun fi ta'a ni cyaje usanga mu bakristu hari umuco witwa ngo tujye kwirega ibyaha ngo pasteur atubabarire padira tubabarire ibyaha ibyo ni ukumufata ukamuha icyubahiro gikwiye imana imana niyo basaba imbabazi iro bayita nayo shirkun fi ta'a shirki ijyanye n'iki no kumvira uko kumvira ntabwo kwemewe kuko uko kumvira gukwiye imana imana niyo bicuzaho niyo basenga ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah mwenyezi Mungu ati wal masih ibn maryam no mu byabaranze abakristo bafashe Yesu bamugira iki bamugira imana bazajya basenga wama umiru illa liya'budu ilahan wahida Mwenyezi Mungu ati kandi nta kindi na kimwe bategetswe nitse gutegeka kuzajya basenga Imana imwe gusa yo mu ijuru. La ilaha illahu nta yindi Imana uretse yo iyo niyo bategetswe yo mu ijuru. Ntabwo ari ugusenga abayobozi babo b'Abayahudi cyangwa abamenyi babo b'Abayahudi cyangwa se abayobozi b'insengero z'abakristo cyangwa se gusenga Yesu ibyo byose nta wigize ubibabwira. Bategetswe gusenga Allah Imana imwe yo mu ijuru. Subhana ubutagatifu n'ubw'Imana yo mu ijuru. Subhanahu wa amma yushirikun aratagatifutse Allah kuri ibyo ngibyo bamubangikanya kuri ibyo ngibyo bamubangikanya nabyo bavandi b'Islam rero iyo ngiyo bayita shirkun shirku ta'a kuvuga ngo nibangikanya mana rijyanye n'iki rijyanye no kumvira aho usanga umuntu ashobora kumvira ikiremwa kigenza iki ukumvira gukwiye imana yonyine yoro nayo niyo bita shirku ta'a iyo rero ni igice mu bice bigize shirki nkuru saba Allah subhanahu wa ta'ala yakuyabiturinda b'Islam وتفسيرها الذي لا إشكال فيه هو طاعة العلماء والعباد في معصية الله سبحانه
igisobanuro dushobora gutanga kinyuza amatwi kugira ngo byumvikane kuri iyi shirki ijyanye no kumvira ni nko kuba umuntu yakumvira abamenyi cyangwa se akumvira abandi bantu basanzwe mu kuba hari ibyo yakora Imana itemera urugero umuntu w'umumenyi akagutegeka gukora haram ukaba nayo wamwumvira ibi nabyo byitwa shirki ubukoze shirki ntibyemewe kumvira abamenyi mu gusuzugura Imana ntibinemewe kumvira uwo ari we wese mu gusuzugura Imana la ta'ata fi ma'siyati al-khaliq la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq ntibyemewe kumvira ikiremwa usuzugura wakiremye iyo rero wumvira ikiremwa ugasuzugura wakiremye bari shirki burya nayo ni shirku fi ta'a iri ni ibangikanya Imana mu kumvira لا دعاؤهم إياهم كما فسرها رسول الله صلى الله عليه وسلم لعلي بن حاتم لما سأله فقال لسنا نعبدهم فذكر له أن عبادتهم طاعتهم في المعصية عدي بن حاتم رضي الله عنه يجتمي أجل قصبان زي نمائي مانا صلى الله عليه وسلم بجاني نيكتين ariko intumwa y'Imana imaze kimusobanurira avuga ati ya rasul allah twe ntago tubasenga bari hano bwa arabayobozi bacu mu bayahudi arabayobozi bacu ma kristo ntitubasenga ya rasul allah intumwa y'Imana irangije nawe ati ese iyo baziririje iby'Imana yaziruye ntimubumvira ati yego iyo se baziruye iby'Imana yaziririje ntimubumvira ati yego fatilka ibadatum iyo niyo ibada ahubwo none hiruta izindi nuko bango kumvira abayobozi b'amadini yaba ari abakristu yaba ari abayahudi kubasenga ntabwo ari ukuvuga ngo ni wowe wita imana yawe no kuba hari icyo bakubwira gukora kandi imana itacyemera ukagikora uba uri busenga abo ngabo iyo niyo bita shirku taa nibangikanya imana rigaragarira mu kumvira annawu rabi igice cya kane mu bice bigize ibangikanya imana rikuru shirkul mahabba nibangikanya imana mu gukunda wadalilu على ذلك قوله تعالى دليل يا بني آي ونكم القرآن من يزيم سبحانه وتعالى هفغانغو ومن الناس نوم بان ويسوان ينجي بينها غرابا نوسي ويكور يكو هرما بان ويكور من يتخذ من دون الله أندادا هرابا نومو تيمبو تيوغو هرير الله وما نبغي بفتي بيندي بهرير وما نبغي بسينغ بيندي بتري الله يحبونهم كحب الله بابيكون دهنغو ركون دهنغو دهنغو iaya twize kuyisoma mu masomo yatambutse no mu bantu hari abafata ibindi bitari Allah bakabiha urukundo nk'urukundo bakunda Allah walladhina amanu ashaddu hubban lillah ariko mu biranga bemera bo urukundo rwabo rukomeye baruha imana kuruta ibindi walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a wa anna allaha shadidul 'adhab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakurikiza ihali za bihari ku munsi w'imperuka ubwo abantu bahuguje imitima yabo bafite ibindi bahaye urukundo rukwiye imana gusa bazabona ibihano by'umuriro ukomeye cyane ku munsi w'imperuka n'ibihano bya Allah babone yuko imbaraga zose ari z'Imana nta wundi uzifite banabone yuko Imana ariyo nyiri ibihano bihambaye cyane bibabaza kugeza ubwo Imana yavuze ati wamahum bi kharijina minan nar ndetse kandi bazaba mu muriro ntibazigera bawuvamo umuntu wese ufite urukundo aha ikiremwa rukwiye imana iri ngiye ni shirki kuri umuntu mu buislam iyo yipfanye ni mu muri adateze kuba yahuvamo nkuko imana ivuga ati wamahum bi kharijina minan nar ndetse niba nateze no kuba bazava mu muriro Allahu akbar mwenyezi mga turinde abayislam shirkul mahabba kubangikanya imana mu gukunda ni ukuba hari urukundo ukunda ikintu kikiremwa nk'urukundo ukunda imana bigazatuma ucyumvira nkuko wumvira imana ibi rero ni kibazo gikomeye cyane annawu athani igice cya kabiri cya shirki ubu nduvuga ngo tumaze kuvuga igice cya shirki nkuru ibice byayo bine bikirimo ubu tujye kuri shirki ikurikiyeho ya kabiri ariyo shirki ntoya wa huwa riya ariyo ijyanye n'icyo bita riya kwiyerekana gukora ibada kugira ngo abantu bakubone yo rauna nas ibada banafiki bakora no kugira ngo abantu babarebe ariko ntago ari kugira ngo imana ibabone wadalilu ala thalik gihamya cy'ishirki ntoya ni ayiboneka muri suratul kahf ayi 110 Allah subhanahu wa ta'ala havuga ati faman kana yarju liqa'a rabbih umuntu zaba yizera ko azahura n'Imana ku munsi w'imperuka falyamal 'amalan salihan ajakora ibikorwa byiza wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada anirinde kuba yabangikanya Allah mu kumusenga n'icyo cyose aharoni ayiboneka muri ya
AI irabuza riya irabuza kwiyerekana kuko iyo umuntu akoze ibada agashyiramo kwiyereka abantu ntabwo uri kwiyereka Imana gusa ahubwo ubugamije ko nabantu bagushima iyo rero ukoze ibada ugamije gushimisha Allah no gushimisha abantu ntishobora kuba yakwakirwa paka ibada ikora ugamije gushimisha Imana yonyine niyo mpamvu Imana ivuga ngo uzaba yizera ko ashaka guhura n'Imana ye azakora ibikorwa byiza by condition kwihe condition wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada aramenye mu gusenga Imana kwe azaba arimo ntazagira icyabangikanya Allah muri iyo ibada azaba arimo icyo rero ni igice cya kabiri cyashirika ariyo bita arriya kubangikanya Imana ibyo byitwa mu bijyanye no kwiyerekana gukora ibada utagamije Imana gusa ari kugamije no kugira abandi wiyereka annaw'u thalith igice cya gatatu cyashirika ni shirkun khafi nibangikanya Imana none uritagaragara inuma y'Imana sallallahu alayhi wa sallam arivuze muri hadith aravuga ngo ashirku fi hadhihi al-umma ibangikanya Imana rirahari muri iyi umma muri aba bantu banje akhfa min dabibin namli kwana yivuze no hadith masomo yatambut akhfa min dabibin namli ala as-safati as-sawda fi dhulumati al-layl Allahu akbar ibangikanya Imana ngo riri muri iyi umma ririhishe kuruta urushishi rw'umukara rwaba ruri kubuye ry'umukara mu joro ry'icura burindi twatanze urugero turavuga dute ubwabyi yari kumanywa urushishirwa kunyuraho ntago wapfa kurubona ese bimeze gute urushishirwa kunyuzeho mu ijoro noneho imirindi yaryo yarwo ushobora kuba wayumva nibishoboka iyi shirke rero irihishe kuruta imirindi y'urushishirwa rw'umukara ruri kugenda mu ijoro ryo ijoro yicura burindi. Abayisilamu rero iyi shirki yihisha abantu benshi bayigwamo cyane. Iyi shirki yihisha abantu benshi bagira gute bayigwamo cyane. Wakafaratuhu. Ni gute umuntu yazajya akora kugira ngo Imana imubabarire n'igihe yabayigwemo atabizi ni dua. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatwigishije. Yo kuvuga ngo iki? Allahumma inni a'udhu bika. Ay Allah nkwikinzeho ngo undinde an ushrika bika. Undinde ko nakubangikanya an ushrika bika shay'an undinde ko nakubangikanya n'icyari cyo cyose wa ana a'lam mbizi wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam nana gusabye imbabazi z'icyaha nakora ntabizi ndavuga ngo idu yisomye ijyanira hamwe na yashirki ya indi idapfa kugaragara abantu benshi bakora Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam yoni dua ikomeye cyane kenewe kwifashisha usaba Allah kukurinda iyi shirki no kuyikubabara igihe uyikoze utabizi shirki itagaragara ibyo ro ni ibice bitatu bya shirki nkuko Sheikh Muhammad At-Tamimi rahimahullah bigaragaje قال ابن القيم رحمه الله قال ابن القيم رحمه الله يتوجه مجموعة الرسائل والمسائل النجدية مريفوري ما يغتانو كورو بابروغو ما غانا تانتونو مناني يشيزها ما غانبو ميزا جيري كيف غاكوري شرك ناوي عرطوف قلت وأما الشرك نوعان وأما الشرك فنوعان شرك غاما يجمي تشبي جيرا كوري بيبير أكبر وأصغر إهمورو نينوية ابن القيم يغاما يجمي شرك بيشبي بيبيريغوس muje Sheikh Muhammad At-Tamimi rahimahullah wa yigabanje bice bitatu ibice bitatu bya Sheikh Muhammad At-Tamimi avuga ni bihe inkuru intoya ni yihishe twabisobanuye byose inkuru irimo ibice bine intoya no kwiyerekana yihishe ni yayindi iriho na ya dua mutume yakundaga gusoma naho Ibn al-Qayyim rahimahullah wa yagabanjemo shirki bice bibiri gusa inkuru ni intoya aravuga ngo fal akbar inkuru la yaghfiruhu Allah imana ntiyibabarira illa bitawbati minhu كرتي من يسبي ببازا كيتشوز وهو أن يتخذ من دون الله ندا يحبه كما يحب الله ورجل ابن القيم يتنزل وشرك مرو نيوكم من يعشر أي شيء لكي نكجه ركون ده ركون دمانا وهو الشرك الذي يتضمن تسوية آلهة المشركين برب العالمين الشرك مرو Nina ya indi injira mo shirki usanga babangikanya Imana bakora ubwo bafata Imana bakayireshyesha nibigirwa Imana byabo. Walihadha qalu li alihatihim fi an-nar.
Reba amagambo babangikanya Imana nibamara gushyirwa mu muriro ku munsi w'imperuka bazabwira ibi bigirwamana byabo. Kuko Imana niyo tsa abantu bayibangikanyije ku munsi w'imperuka izashyiramo n'ibigirwamana byabo. Bazajya babibwira ngo tallahi, bazarahira ku Mana. Tallahi. Inyuguti zo kurahira mu cyarabu ni eshatu. Wawu na ba unata. Biremeye kuvuga wallahi, billahi, tallahi. Ni nayo mpamvu bano bo mu muriro bazarahira bavuge ngo tallahi, ababangikanya Imana bazarahira kuri ku Mana bavuge ngo in kunna la fi dalalin mubin, mukuri twabayeho igihe kirekire twibereye mu buyobe. Iz nusawikum bi rabbil alamin, ubwo twabafashe mwebwe tubagereranya n'Imana y'ibiremwa byose. Allahu akbar. Urumva amagambo abantu bazari mu muriro babangikanya Imana bazavuga? Bazicuza icyatumye bafata Imana bakayigereranya n'ibigirwamana byabo. Ubundi ni nayo mpamvu mu rurimi rw'icyarabu ijambo shirki ni taswiya, kureshya iki kintu ku kindi. Ni nayo mpamvu abantu bamubaza bati tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Aya ni amagambo ababangikanya Imana niba bari mu muriro bari kotswa bazabwira ibigirwamana byabo. Ati wallahi tallahi, turarahira ku Mana twabayeho igihe kirekire twarayobye kweri turabibonye. Ubwo twajyaga tubasenga tubagereranya n'Imana yo mu ijuru, Imana y'ibiremwa byose. Ma'a iqrarihim, Ibn al-Qayyim mvamaga ngamba vuga rahimahullah. Ma'a iqrarihim bi anna Allah huwa al-khaliq wahda. Hamwe nuko bemera neza ko Imana ariyo umuremyi yonyine. Khaliq kulli shay'in wa maliku. Banemera yuko Imana ariyo yaremye buri kimwe ari nayo mwami wacyo. Wa anna alihatahum la takhluqu wa la tarzuq. Banemera yuko Imana basengaga ku isi z'ibigirwamana zidashobora kurema, zidashobora gutanga amafunguro, wala tuhi, zidashobora gutanga ubuzima, wala tumit, zidashobora gutanga urupfu. Wa inna ma kanat hadhihi taswiya fil mahabba wat ta'zim wal ibada. Ati bakemera yuko rero bafataga ibyo bigirwamana byabo bakabigereranya n'Imana mu biri ibi bintu bikurikira. Fil mahabba, mu kubikunda nkuko bakunda Imana. Wat ta'zim, no kubiha icyubahiro. Wal ibada, no kubisenga. Ibiro nibyo bizatuma bahandirwa ishirki ikomeye cyane. Kama huwa halu akthar mushriki al-alam. Huku ingini na yuhali ya abantu benshi bakora shiriki kwisi. Abantu benshi babangikanya Imana ni gutya bayibangikanya. Sanga afite ikintu kindi asenga kindi akigereranya n'Imana, agikunda nk'Imana, acyubaha nk'Imana, akikubita imbere. Aba bantu bose babangikanya Imana bazashyirwa mu muriro ku munsi w'imperuka. Niba apfa baticuje bazahanwa mu muriro bashyirwemo na bya bigirwamana basengaga babibwire ati tallahi in kunna la fi dalalin mubin idh nusawikum bi rabbil alamin. Allah turinde kuba mu bantu bazicuza kandi kwicuza ntacyo bikimaze. Bal kulluhum yuhibbuna ma'budi. Ibintu tumaze gusobanura magambo ya Ibn al-Qayyim meza cyane. Allah subhanahu wa ta'ala amugirire impuhwe. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaturinda shirki, yaba ari inkuru yaba ari ntoya. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha kubaho ubuzima butarimo kumubangikanya n'icyo ari cyo cyose kugeza igihe tuzavira hanga ku isi. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.